Kamba suze nchuti bakunze ba Kinigi Radio and TV mwakuze subscribe muri abantu b'ingenzi cyane nk'ibisanzwe nje nitwa The Pure hano turi mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi usengero rwa ADEPR aho byari byitezwe ko hagiye kubera ubukwe umuhango wo gusezerana imbere y'Imana ku bageni icyatunguranye cyangwa se igitumye dukora iyi nkuru nuko abageni ubwo bari bageze hano ku rusengero basanze ibintu byahinduye isura uti rero byagenze bite abageni baturutse mu rugo cyangwa se mu mihango yo gusaba no gukwa bagira ku rusengero ntibisanzwe bazi ko bagiye gusezerana basanga urusengero rurakinze abantu bose bari hanze ariko mu rusengero harimo abari kuririmba ariko imiryango irafunze uti rero byagenze bite ubusanzwe dusanzwe tuzi ko iyo umuntu agiye gusezerana akenshi asanga abakuru rusengero bateguye bamutegereje bari bumwakirane urugwiro ariko we yahageze asanga imiryango irafunze uti byagenze bite nibyo ngiye kuba ngusobanurira umuviri muzi ni muzingo ubwo abageni bari basesekaye ku rusengero cyangwa ku mbuga y'urusengero aho bari bagiye gusezeranira nababwiye ni mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi ADEPR abageni bahageze basanga urugi rumamyeho cyangwa se inzugi zirafunze benshi batangiye kwibaza bati wenda ni ibingibi bimaze iminsi by'ifungwa ry'insengero bavuga bati wenda birashoboka ko ubuyobozi bwaba bwarufunze ariko ntago ariko byagenze ngira ngo nkuko muri kubona ku muryango hariho abantu hariho abagabo bahahagaze abantu ku mbuga y'urusengero bumiwe kubona nta murari nyine kubona badasa n'abishimye ariko ushobora kwibaza ngo bari abagabo bahagaze ku nzugi ni bande ese n'abayobozi boherejwe ese kuki bahagaze kuri uriya muryango twagerageje kuganira bamwe mu bitabiriye ubu bukwe cyangwa se na bamwe mu bafite uruhare muri buno bukwe ariko banze kugira icyo badutangariza bitewe n'uko biragaragara ko bafite ntago bishimye namwe muri kubibona ku masura uburyo bameze birinze kugira nk'icyo badutangariza abona nk'aba babyeyi bigaragara ko ari nyina w'umusore cyangwa se nyina w'umugeni cyangwa se nyina w'umukwe uri kubabona aho bicaye ntago banezerewe uri kubona bigaragara ko bavuye nko mu mihango yo gusaba no gukwa ariko kuko bambaye wa mu rya kamba rya kibyeyi bahabwa kuko uri kubona bari bitabiriye ubukwe bw'abana babo gusezerana imbere y'Imana twagerageje kubegera nabo banga kugira icyo badutangariza barumirwa bigaragara ko bumiwe icyabiteye rero nicyo giye kuba nkusobanurira hanyuma umenye imva n'imvano y'ibi bintu yo kubona abageni bageze ku rusengero biteguye gusezerana nk'ibisanzwe bambaye bagera ku rusengero bikarangira bangiwe kwinjira uti rero byagenze bite bahageze yewe baje mu modoka ariko batinze gusohokamo bitewe n'amakuru bari bamaze kumenya babwiwe yuko kwinjira mu rusengero bidashoboka bati rero se kubera iki bitari bushoboke pasteur yabuze leta yahafunze byagenze bite ku rusengero mu muryango w'urusengero hari hahagaze abagabo ngira ngo namwe muri kubabona barahahagaze bameze nk'abajepe nimvuga amajepe ubyumve cyangwa se abantu bashinzwe umutekano abantu bakumira bashaka kuvogera aho ngaho bahagaze uti byagenze bite ndacyabikubwira bohereje umwe mu baje kubaza ngo bimeze bite kuki tutari kwinjira kuki tutemerewe kwinjira bivugwa ko ari itegeko ryatanzwe n'umuyobozi w'urusengero cyangwa se usanzwe umenyerewe pasiteri uti byagenze bite biravugwa ko pasiteri isaha yari yabahaye bayirengeje muri make barahakererewe kuhagera saha umuyobozi w'urusengero cyangwa se pasiteri yari yabahaye
barayirengeje cyangwa se barayikerereye bityo bituma pasteur ashyiraho twabita abadiakoni yashyizeho abadiakoni aravuga ati ndavuze ngo ntihagire uwinjira hano habahaye uburenganzira no kuvuga aba bagabo barahagaze ku miryango wagira ngo nabajepe ariko bivugwa ko cyangwa se amakuru twagiye dukura hirya no hino mu bantu bitabiriye ubukwe bahagaze hirya no hino bari kutubwira ko ari itegeko ryatanzwe n'umuyobozi w'urusengero cyangwa se uwari ushinzwe kubasezeranya ni ibintu abantu benshi bakiriye nabi baravuga bati ibintu ntago bikwiye ibintu byo kuheza abageni hanze kubangira ko binjira mu rusengero ariko ni ibintu nyine uri kumva hirya no hino bari kuvuga bati ibi bintu ntago bikwiye abandi bati birakwiye kubera ko bishe isaha kandi iyo wishe isaha urabihanirwa uti rero byakomeje bite ubwo twagendaga dutembereza mikoro hirya no hino ariko benshi nyine wabonaga batari muri mudu yo kuvuga banze kugira icyo babitangazaho banze kugira icyo bavuga barangije bati ibi bintu ntago byari bikwiye wenda yari kubareka bakinjira bageramo wenda akabima umwanya ariko bageze mu rusengero kubera ko ngo guhera hanze nabyo byagaragaje indi sura itari nziza nk'abakozi b'Imana abageni bo barabivugaho iki abageni nabo bari bamanjiriwe bari kwibaza bati ibi ni ibiki bibaye kuri buno bukwe ariko nabo bemeza ko ikosa ryo gutinda naryo ryabayeho habayeho gutinda bityo rero iyo habayeho gutinda nk'amahame y'itorero bivugwa ko ubundi bagomba guhanwa hari ibihano biba byarateguwe sinzi niba twabyita ibihano mu bijyanye no mu murimo w'Imana ahubwo wenda twabyita nko kubakebura abageragezaga gushaka kwinjira bagiye bakumirwa nabari abadiakoni baravuga bati ntibyemewe kwinjira ntabwo byemewe cyane ko mubireba hari aho bahagaze ku muryango ariko ndabona begera niba bakomorewe reka dukurikirane turebe niba bakomorewe ngo babe bakwinjira reka tubikurikirane tubirebe ariko uri kubona ku muryango bahagaze barimo kubyigana bashaka kwinjira ariko uko bigaragara nk'uko muri kubireba ntago kwinjira biri gushoboka babangiye benshi bari kwibaza ati se ibintu biraherera hehe bati ibi bintu birarangira bite bati ibi bintu ese biri buvugike bite bihumvikana bite ni ibintu uri kubona benshi nyine uri kubona batangariye ni benshi bari kwibaza bati ibi bintu rwose wenda bazajya bashaka ubundi buryo babahanamo ariko hano ntabwo benshi barimo kugenda babigarukaho kaho urabona abageni baraje reka turebe ko binjira reka turebe rwose twitegereze turebe ko baba bagiye kwinjira uri kubona umugeni araje umukwe araje bose baraje bageze ku muryango reka turebe niba barinjira hanyuma tubakurikiranire ngo biraza bigenda bite cyangwa se birakomeza bigende bite andi makuru turayabagezaho cyane ko ubu ngubu buri wese yanze kwirinda icyo atangaza buri wese nta kintu ari yaba abageni yaba pasteri nta kintu arimo gutangaza reka dukurikirane turebe ngo ibi bintu biraherera hehe turebe ngo ibi ni ibiki we bana natwe kura subscribe hanyuma tugukurikiranire buri kimwe hanyuma umenye ngo bimeze bite.